Umva tere, iryo risubiza aho urikuye. Iby'abagabo ntabwo ibyo birimo. Ngahamagare. Mbisase ese kwitsimba bivuze ngo uze unyisiritaho? Wajya umenya ko ni na nyoko buja. Ma. Njyandi nyoko. Ihangane, ni ukuri nimba wenda bari bwo bwa nyuma, kuko ni ikintu nshaka kukubwira kandi wenda cyangira akamaro. Ngo iki? Ikintu nshaka kukubwira ni ukuri. Ngo kiveho, cyicare hano, kimbwira. Icara aho ngaho. Bimeze biti? Nyine. Nyine iki? Ejo bundi mu minsi ishize mperutse gusohoka hano ngiye kwiga. Hanyuma? Ubu ngeze hariya ku gipangu, mpita mpura na manu y'inanga, ahita ankurubana, nyine aranjyana, mbona ameze nk'ukuntu bajyanye mama. Ubwo aragenda nyine, anjyana ahantu aranyihererana. Ngo mano y'inanga? Hanyuma se? Hanyuma nyine ubwo ngubwo atari yatangira kumbwira, telefone biramuhamagaye, ubwo isonnye rero ahita yitaba, ubwo ahita agenda nta kintu ambwiye. Nta kintu yakubwiye? Nta kintu yambwiye, kandi nyine urebye uburyo yagiye mbona ameze nk'uri kuri misiyo. Yahise agenda nta kintu akubwiye? Ahise agenda nta kintu ambwiye. Terame. Ko Tere. umutima ukunda koko kiwufite, kubona usigaye uhora unsura buri munsi bene kano kageni. Tere. Humura, nawe igihe kizagera rwose nawe uzansure. Tere. Ndaho ndimo ndamenyera. Aha, umva gusa byabanje kuntonda, nibaza ukuntu ngiye kuba ahantu ntigeze mba n'umunsi warimo. Umva tere, buriya wowe uriganirira, ntabwo ari wowe wenyine byabanje gutonda. Twese, nanjye niko byangendekeye, nanjye byarantonze cyane kugira ngo menyere, byaramvunnye. Uko nyine ni uko ibintu bimeze. None se nyabe, reka Ndakumva. nkwibarize. Iki se tere? Ubu igihe umaze, imyaka yose umaze uba hano, nta mugabo wari wabona wakwikundana nawe ku buryo wahita ubona akandi kana? Umva tere, iryo risubiza aho urikuye. Iby'abagabo ntabwo ibyo birimo. Nivugiraga da. Gusa ejo nagiye kubona mbona ikigabo cya kabutindi kiraje, ngo kije kunsaba urukundo sha. Kagira inkuru rero. Ntabwo nahita nirukanka ngo njye muri ibi by'abagabo. Gusa iyo gumya kuhatinda gato bari kuhakura uwundi, urumva bari kuhakura uwundi. Sinzi uko nagize rero, ndatarabuka mba ngiye hariya, mba mbonye umwasi ngize ngo nze mutimbure, aba aranyarutse aragiye, ndamubura neza neza. Umva tere. Ndakumva. Umugore nyakamwe arigira, yakwibura agapfa. Nanjye mfite uwo nkunda, ariko nta nkunda yakanyagwa. Ngo ntagukunda? Wapi. Impore disi, impore bandi, impore nyabe, impore, uzabona undi mugabo kandi mwiza ugukunda. Imana izamfasha, nta kundi. Ihangane rwose, uzamubona, humura. Allo, manoyina, koresha uko ushoboye unsange hano, duhurire hano hafi y'aho nkorera, kandi ukoreshe uburyo ki ushoboye Samiri ntakubone. Uri kunyumva? Gira vuba vuba rero. Sawa. Ngahamagare. Ade, noneho ndaje uyu munsi. Kandi amande yose uri bunce niteguye kuyaguha, ntabwo biba nka cyagihe rwose. Sawa. Manoyina, nshaka ko umbwiza ukuri none ahangaha. Nutambwiza ukuri urava hano uri intumbi. Mabuja, ntintumbi? None se urashaka kunyica se? Ntawe ushaka kwica. Sobanura impamvu. Washimuse uriya mwana ngo ni Jado, ukamujyana mu kizu kitagira abantu. Wansobanurira iyo mpamvu? Mabuja, ntabwo ndi umushimusi rwose. Ahubwo ndashaka kumubwira ibyo nzi byose kuri we n'ubuzima bwiwe, nta kindi. Ngaho mbwira ibintu byose uzi kuri uriya mwana ngo ni Jado. Uko wari ugiye kubimubwira, ngo mbwira buri kintu cyose uzi kuri uriya mwana ngo ni Jado. Mabuja, dore nguriya databuja agafaranga, nguriya arahise. Reka twitsinde rwose batatubona. Ndisase ese kwitsimba bivuze ngo uze unyisiritaho? Wajya umenya ko ni na nyoko buja. Ya, nubwo nyine nanje Tuvu unyisirimbaho. Nje kwitsinda. Mabuja, ntureba ko agiye kwa Dera? Si umubonye? Nanjye nkabona, nanjye nka reka Oya, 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 mabuja, reka nze oya, nkwereke, mbabarira, reka nze nkwereke. Oya, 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 oya. Reka ngire Oya, nkwereke uko intambara mbabarira, intambara zambara.